Alo, ni Ngurugunzu? Nagira ngo mbasabe mumbarize rwa rubyiruko rwo mu karere ka Ngororero ko ibintu twavuganye rurimo rurabigenza neza. Nagira ngo babwire bajye bitonda, urumva igihe bagukora imibonano mpuzabitsina bajye bakoresha agakingirizo igihe byabananiye kwirinda. Reka nta muntu ubafitiye impuhwe, nibo bagomba kuzigirira. Uzababwiye njyewe dore bajyaga ba bantu batajyaga bahora bambona mu kabari, muzababwire ko ubu ngubu ejo noneho nsigaye narafunguye iduka ry'amajipo y'abagore i Kigali, urumva? Mubabwire ko ubu ngubu ntago nyiba mu kabari, nsigaye nibira mu majipo y'abagore. Cyane rwose. Ibintu bimeze neza. Umva nsigaye nibera mu majipo y'abagore, ntago nyiba mu kabari. Reka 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 reka. Ahubwo nawe mubabwire ngo impamvu yavuye mu kabari, urumva? Buriya ntajyaga nkoresha Prudence. Ubu ngubu rwose nta muntu uzongera kumbona mu kabari, narabaye kazizi, ntabwo nzongera kuba kazizi ubu ngubu. Nsigaye narafunguye shopu y'amajipo y'abagore i Kigali, ahantu bita i Nyamirambo. Nyamirambo murahazi kuri 40. Ubu ngubu ntabwo nyiba mu kabari, nsigaye nibera mu majipo y'abagore.